Ega nukuri. Karame Ruganzu data, nkingi negamira nkema, ndaje mutwara udutwara utadutwama, nganje ya rudatinya. Nderekeza uruhanga mu rwawe ngasanga isura idasa n'isanzwe, nta misusire y'agasusuruko, dore urasahinda n'agahinda, uracuzwa intimba n'ikirwego. Nshinga ndi y'ubutayu, cinyiye inkoro nyiringanje ngo angandure nirirasa, nongere mpanike intambwe ngana y'ivomero. Ndi nkagandi n'urugendo rw'umunyu, ndarya indyo itagira iroko, ndahunga uburoko bw'umwuma. Umutima wuzuye impagarara, umuhogo uraka amakara, gusa ubwo ngitijwe amagara sinzigera mpagarara kugeza nshyitsi y'ivomero. Ndagonga umuniha urutu w'intiku, izuba ry'igikatu rirantera itiku, ngatonganya umutima nkibaza icyo nacumuye ku mucunguzi ngo anshurike muri aya mazuba. Amarira akisuka ngasukuma, ubwo ngasuhutse umutima ntimusore usorekanya amarira. Nubwo ubutayu busobetse amayira, urateye intambwe utazika, uzaba umuzi w'ubuzima ukwitegurura umugusiro w'umwuma. Amava yarangoye arankobora, amajya amuvunya azangobotora. Gushaka ni ugushobora, ubutayu nzabutobora, iriba nzaritombora. Maze rero dawe, dore ikingusha kikambaga ishavu rikambaga nk'abandara, ni banyamusiko waguye nk'aho bo bitonda kurusha intondeke z'umunara w'i Babeli. Aha ndabakundaga bagahaye umunwa barawusongora, ubwayo urusorongo bakayasonga sogota, umutima bayakahasokoza, imihana imiheno imihanda bakahasakuza, bakagwa mu masogororo ya byago. Sogokuru we baranshimanga bati simpirwa, simpinga, sinkora, singoka, bati mose yangize inganzwa nirirwa ibihuru bigurumana kwa juru, ngo yenda nzabona manumana aho babera icyago ntibampereza, baranzengereza batakayo bukangeza hasi aruhara rwa nkomokomo, ngo ndimo ndahinda ndahiga nzapfana agahiri n'agahinda. Data umuti icyo atoye ku mukuru nicyo kiba impamba y'ubuzima. Nkundira nkwisunge ruyange, kunda umumuraga ukwiye ugana igeno ry'insinzi, maze ubusaza nibunsanga impundu zizangendeho urwunge, maze kera nanjye abo nduta nzabatoza iyo nzira iba urujyano rw'umurage ukwiye none n'ejo, ukwiye abato n'abakuru. Dore burya indinda ni ebyiri, ndinda dawe na ndinda mwana, ngabira impanuro nk'umuburo, maze ejo nutega zivamo ukondakonda ubyina uvamo, nzaca akabando ukicumba. Data nkurabura ibyuya umwuma, nkuregera ibyanteye inyota, nkabura ivoma ijoro ngakesha, nkubwira ubyubu byanzonze ukabona ngenda ingwirirane, narabuze isoko isobetse ituze. Dore amazi y'urusaro yahindutse ibiziba, ubutaka umwero wabwo ubu niyanga bwararumbye, ubu ntahawe igitobwe cyatowe n'abakuru, abato batora urwo rugero rw'iyo ngendo ifuditse, bimbera umushari bigatera kumiro kubona umusaza wuje imvi z'uruyenzi, mu mutwe ibitekerezo ari ntabyo, ashoka inshuke n'ibibunda, agata gakondo, atesha agaciro abo yakareze, ngo kwitwara gisore niyo ntera akayaga, ibi by'abataryoshye akabura ubukambwe n'ubushishozi, nta bugabe nta bugabo, ngo azahora muri ayo nk'umuyugi. Umubyeyi nyambyara akaba gito, ngo kwikwiza si ibigezweho, akorosa nk'imena uri imishanana, ubwo akayitera ishoti imihanda, ubwo akayishoka avunagura ingingo. Mwite mukecuru agucemo ibice, utuma umukecuru n'inyoka akanga gukura by'ukuri, ubusirimu bugaca umuco, ngo ibyo byahariwe abaturage boshye wari guverinoma. Data ubu kera kose haba ibyahozeho aka Bibiliya, turi mu minsi ya nyuma, n'ababigisha b'inzira igana Isiyoni baratannye baba indembe, isinagogi bayigize isenga, barisayisha ngo isi ni umunyenga. Aho ingimbi zajyaga umugambi zigafata ingamba zigana itabara, imiheto bakayibangira ku mashu, by'intera ikaba urugamba rwagura inkike z'igihugu, ubugabo bukaganza umugayo, ngo uru Rwanda rukunde rwande kandi rusugire. Naho bamwe mu rungano rw'ububagura inyuma habo ngo niho gishoro, gapfa umukeno, ubugwari bukaganza ubugabo, bakihunza kuba abagabo nyabo, ngo urugamba rwabo ni ukubarekera ubwo burengamuhanda bwabo, nako uburenganzira bwabo maye, ngo nicyo bahirimbiriye nako bahirimbaniye. Mbe Ruganzu na Musinga, mwumva intwari twungutse, Kabanyana w'umuhungu, Rwagasore w'umukobwa, impamo narumiwe. Banyamwari babo ngo bazisungana baterana inkunga muri ya mirimo yo mu rutara, aho kumenya imirimo ya gikobwa. Umva banda bagatwungutse bagotse base ku rugamba. Mwana wanjye ndigitoke, uraba intwari sibo hino, iyi nka zitashorwa nk'imigira imigambi. Mwana wanjye ndigitoke, uraba intwari sibo hino, iyi nka zitashorwa nk'imigira imigambi. Ndaje Ruganzu w'inganzo yagize inganzwa, nyir'ibiganza byuje inganzo iganza ababisha, niko kwibunyogoro muherekwa na nyoko. Erega ngimbi igira imigambi ihangana n'iyo myambi, dore uyu murambi w'ubuzima ntawe ufasha kurambya no kuramba, kuwubaho ni ukurambarara, imbabazi zo ntazuzi. Naho abo bene Rusiferi batagira fire mu gufinda no gufifika iby'ubuzima bw'abandi, abo ni ibiryanye n'inkegesi z'agasi, n'ibisitaza bo gasitara ururimi. Aha nako ivuzivuzi rya bene Rufigi ngo barisumbye ifirimbi. Dore burya abo babyeyi ntibacinyira bangana amacinya, bijya gucika bacukubiri n'incabura, umukenyero umweko n'umwitero biba umuzira, ubwambure bwabo buba intabire, reka kwiyubaha batiyongabire. Nyamara uru Rwanda rwandiye mu biganza bya ba sogokuru na ba nyogokuru, bari buje umuco uzira ico, badaconcomera imigirire ibagannye yose, ngo bakunde bigane ba Rugiga. Nanone ndaye nshura intimba. Uyu muco uraca amarenga kuriho ucika, uriho urarenganywa na bene wo Rwanda, dore uracurwa inkumbi n'abawicarira bakawucurika iyo mu icukiro. Nkumbuye ya misatsi y'ibisage ingana iya Musinga, nako ngo iyo yasimbuwe na dread, ariko nikumbire ya masunzu y'ibikorere by'amasonga, aha ngo harya nayo yasimbuwe na rekoke. Dore ubu nta mwari ugitega urugori, ikigudi burante na menshi biratamirizwa imitwe ikarimba. Iby'urugori ku bategarugori n'iby'abaturage ubanza bose barahindutse leta. Ba basaza basazanye gusizora, ba bakambwe babaye imbwebwe, barabwerabwera mu bakobwa batazi ibyo gukobwa, ubwiza n'ubwambure bakabyamburwa, ubusugi n'ubusugire bigasaya. Abo ni bene Gacinya, ni amacumu acanye n'icukiro ry'amacinya n'iciro ry'imigani mu gace. Gucudika nabo n'ibicike, dore bagize benshi icike ubu mu nkike, nta micuko yose bayishoye mu bishuko. N'ababyeyi badufatiraga iry'iburyo ngo byose bijye mu buryo, ubu barafata iry'ibumoso bagashinyiriza, iryo rikaba isomo kuri ba gito mu bato batoye igitobwe. Ubwo butindi bakabutunga bukabatuza iyo mu matongo, bagatorongera batazi iyo bagana, tukabahomba amagana ngo byose ni ukumara itazaringa harya. Maze ruti inkundi rugundereye impamba, dore iyi nganzo yisesuye intsinzi, uri umutsinzi nutazindara ntuzasitara. Ni wowe ruti rw'uru Rwanda buziba rukabanga n'imbuto zarwo, rubera inkingi kugeza iyo giterwa inkingi, ruzakindikiza inkindi no mu Buhindi batazarugera imirindi, rufite inzovu z'imirindi tigito mutayitaho. Ngaho njye igira umugambi utagamburuzwa, maze undahirire kuzimana u Rwanda, ndahirira kuzimana u Rwanda rusumbirijwe utaya muri ayo manjwe, maze yamanzaga nyakaruta ukihakana ubugabo ngo ukunde utunge ubwo butindi. Ndahirira ko umurimo ari wo murage, utazategera ibiganza ba rutuku bitihise ukitukuriza gutunga ibya mirenge, ndahirira ko uzaba umugabo ugata igitobwe. Mwana wanjye.